Muri aho bakunzi bacu tugiye kureba ko wakora amavuta yagufasha kwita ku musatsi wawe ukawurinda gucikagurika ndetse no kuzana uruhara imburagihe. Ni karibu. Umusatsi rero abantu benshi barawukunda kuko ugaragaza ubwiza bwabo, ariko abenshi batsindwa iyo bigeze ku kuwitaho, cyane cyane iyo umusatsi wabo ucika gusa. Rero hano twashatse kugira ngo tuvuge ku buryo twawufata neza tukawurinda gucikagurika kandi bitatugoye. Twavuga ko wakora amavuta yafasha umusatsi tutavuze ku makosa akunze gukorwa bigatuma umusatsi ucika. Aha twavuga nko gusokoza umusatsi ugitose, kuwukurura cyane iyo bibaye ngombwa ko umuntu awupfundika cyangwa se hari ukundi bigenze bimusaba ko yari kuwukurura ariko akarenza urugero, ndetse hari abawusokoza basa n'abarwana nawo bagakurura cyane bakawusandaguza uko bishakiye, kandi barakwiye gusokoza umusatsi bafashe muke muke, bakagenda basokoza gake gake kugeza umusatsi bawurangije bakoresheje igisokozo kinini. Bibaye byiza rero hari ibyo twakwirinda cyangwa se wakwirinda kugira ngo utunge umusatsi mwiza udacikagurika. Uretse ayo makosa akwiye kwirindwa, dukwiye kwita nanone ku byo twongera umusatsi bitandukanye, harimo nk'amavuta, amavitamine, amashampo n'ibindi. Twebwe hano rero turibanda cyane ku bikomoka ku bimera kuko bishobora guturuka ahantu hatandukanye, ibikomoka mu nganda n'ibikomoka ku binyabuzima. Ku binyabuzima twe turibanda cyane ku bikomoka ku bimera kuko aribyo twifuza ko twaza kuza gukoresha cyangwa se turongera muri ya mavuta yacu. Mu bikomoka ku bimera twahera ku mavuta. Amavuta akenerwa twavuga amavuta ya kokonati, amavuta ya elayo, amavuta y'igihwagari, amavuta ya soya, amavuta ya avoka, amavuta y'ikibonobono dukunze kwita amavuta y'amagaja cyangwa se castor oil. Aya mavuta, buri mavuta bafite icyo ashobora gukora. Uyaboneye rimwe byaba ari byiza, ariko utayaboneye rimwe bya byatsi turaza gukoresha bishobora kuza kugufasha. Hakunze kuboneka twavuga aya ngaya amavuta ya elayo akunze kuboneka, amavuta ya soya akunze kuboneka, amavuta y'igihwagari ndetse n'amavuta y'ikibonobono. Mu Rwanda dukunze kuyabona, rero wayakoresha cyangwa se ayo wabonye ushobora kuza kuyavanga n'ibyatsi turaza kubona bikaza kuba byiza cyane. Ibimera bishobora kongerwa mu mavuta bigafasha umusatsi ni byinshi, tuzagenda tubivugaho muri za videwo zacu z'ubutaha, ariko aha turavuga ku byatsi twatoranije bikunze kuboneka. Nk'umuntu yavuga nk'igikakarubamba, igisura, rumari, icyayi, hibisikusi, ciyasidi, kateye, bamwe bita amaviyakuku cyangwa se bakayita umuhengeri,
kateye hano turaza kubona ko ikenewe cyane, kapusine, lavenda, time, ibirayi, tangawizi, ndetse dushobora kongeraho n'indi twita ngabo cyangwa kakitasi. Umuntu ashobora kwibaza ati si ibi byose bizakenerwa, nintabibona ntabwo nakora. Ufata iby'ingenzi, muri byo by'ingenzi twavuga urugero, ngiye nshobora nko gukombina igikakarubamba, kateye, ngabo, tangawizi n'ikirayi. Kubera iki? Nitumanuka turahita tukareba umumaro wabyo, turasanga igikakarubamba gikenewe, ndetse kateye ituma umusatsi udacika, ngabo igatuma ubyibuha, tangawizi nayo ni uko, ikirayi kigatuma bidata ibara ry'umusatsi vuba. Rero ushobora kubikoresha byose cyangwa se ukagenda ugiramo ibyo uhitamo, ariko ufite umusatsi ucika si byiza kwibagirwa kateye kuko yakenerwa. Igikakarubamba kigabanya gucikagurika k'umusatsi, kwangirika, kikarinda kwangirika, kikarinda n'imvuvu. Rero ni byiza gikoreshejwe. Igisura cyo kigabanya gucika k'umusatsi. Tuvuze kuri romari, ituma umusatsi wongera kumera, ikaba yanafasha kugabanya gupfuka k'umusatsi, bikarwanya kuba umuntu yazana uruhara imburagihe. Rero nayo uyibonye ushobora kuyikoresha, cyangwa se ubona ushobora kuyongeramo, ushobora kuyikoresha, ko twabonye ko niwe uhitamo ibyo uraza kuza gukoresha bitewe n'icyo ukeneye ku mavuta yawe uraza gukora. Time isubiza umusatsi ubuzima bwawo wahoranye, naho icyayi cy'icyatsi cyangwa se dukunze kwita green tea vert, nayo irwanya gucika k'umusatsi. Igitunguru na kapusine nabyo bishobora gukenerwa bitewe n'icyo ushakana n'ubundi kongeramo. Twayivuza kuko twifuza ko nabyo umenya ko bikenerwa, ariko tuzabigarukaho cyane muri video zikurikira, tukivugaho igitunguru tukakivuga ukwacyo, ndetse na kapusine tukayivugaho ukwayo, uburyo ishobora gufasha umuntu mu bijyanye no kwita ku musatsi cyangwa se ku ruhu, mu masabune, mu mavuta n'ahandi, muri za product ziri cosmetic. Twavuze ko ngabo ikwiriye gukenerwa kuko ifasha nayo umusatsi, nubwo abantu benshi batari babizi, ariko ni byiza ko uyikoresha igaha umusatsi wawe kubyibuha, ikawufata neza. Chia seed abenshi ntabwo tuyizi, ariko nayo iraboneka ku isoko, uwayikenera yayikoresha, cyane ko ishobora no gukoreshwa ikomeza umusatsi, ndetse bamwe bakayikoresha bakora jeri y'umusatsi. Rero nayo yakenerwa. Formule yawe niho ukwiye kuyimenya, ukamenya icyo ugomba guhindura bitewe n'icyo cya cyatsi kizakumarira kuri wa musatsi wawe, cyangwa se bitewe n'icyo umukiriya, n'icyo uyigusaba, nawe ubwawe ugiye kwita ku musatsi n'icyo ushaka guhangana nacyo. Mavi ya kuku cyangwa se kateye cyangwa se umuhengeri, terme tekinike tukayita lantana kamara, irinda gucikagurika k'umusatsi, kandi ni ingenzi cyane. Aha ni ingenzi rwose mu gihe cyose ushaka ko umusatsi wawe udacikagurika. Rero twayikenera tukayikoresha, nayo bibaye ngombwa wayikenera ukayishyiramo, ariko ahangaha nongere mvuge ko ku muntu ushaka kurinda ko umusatsi ucika akwiye kuyongeramo. Reka rero tuvuge nyirizina ku bijyanye no kwa gukora amavuta.
yafasha umusatsi wawe. Muri videwo zacu twagiye tubereka uko wakora igikotori. Hano ni ugukora rero uburyo busanzwe dushobora dukora igikotori, ariko tukongeramo ya mavuta twabonye y'ingenzi, ndetse tukaza no kongeramo bya bimera twabonye. Rero hari ibikenerwa kugira ngo ayo mavuta tuyakore. Muri byo bikenerwa turavuga amavuta uko twayabonye mbere: amavuta ya elayo, amavuta ya kokonati, amavuta y'ikibonobono, amavuta y'igihwagari n'amavuta ya avoka. Twibukiranye yuko utabibonye ushobora gukoresha amwe muri ayo, ntuyakoreshe yose, biterwa n'ayo wabonye. Noneho ukaza gukenera lanolin, ugakenera Polawax, ugakenera Jelly Base kugira ngo ukore amavuta ajya kumera nk'igikotori, ugakenera Paraffin Wax kugira ngo byibura atabajejeta cyane. Uramutse ushaka kugira ngo abe adakomeye cyane, Paraffin Wax ushobora kuyikuramo. Ikindi ni bya byatsi turaza gukenera. Ibyo byatsi twari twavuze: igikakarubamba, tuvuga n'igisura, icyayi, bisikusi, tangawizi, lantana kamara cyangwa se umuhengeri bakunze kwita kateye, igitunguru, kirayi na chia seed. Ibyo byatsi twabivuze ko kubera ko aribyo tubona dukunze kubona, ariko ibyatsi bishobora gukoreshwa ku bijyanye no kwita ku musatsi ni byinshi bitandukanye. Muri kombinezo cyangwa se mu kubihuza, twe twababwiye yuko dushobora guhitamo gukoresha igikakarubamba, kateye, ngabo, tangawizi ndetse n'ikirayi. Rero umaze kumva umumaro wa buri kimwe, nawe ushobora kugira ibindi utekereza uraza gukoresha. Reka noneho turebe uko wabikora. Urafata amavuta ufite wabonye muri aya twavuze, uyavange n'ibyatsi, ubicanire ku muriro muke. Nituvuga ku muriro muke bishatse kuvuga ko dufata isafuriya tukayirambika mu yindi irimo amazi, ku buryo ya mazi atabira ngo asimbukire muri yandi muri ya mavuta, muri rwa ruvange rw'amavuta. Niturangiza ducanire ya mazi ari mu isafuriya mo imbere, ariyo atwika cyangwa se ariyo ashyushya ya safuriya ayirambitse muri yo, ariyo irimo ya mavuta ari kumwe na bya byatsi. Nibigera nyuma uze kuza kuyakuramo. Ubu buryo nibwo twita water bath. Noneho uyakureho, uyarambike, namara guhora uyungurure. Urayungurura ibyatsi bisigare, noneho ukoresha ya mavuta wamaze kuvanamo bya byatsi. Rero ku bijyanye n'ibipimo, urafata litiro imwe y'aya mavuta umaze kuyungurura, uyavange na Polawax ingana n'amagarama 10, wongere uvangemo uvange na Jelly Base amagarama 300, lanolin ingana n'amagarama 10, Paraffin Wax ingana n'amagarama 4, na n'ubundi bitereke muri ya water bath kugira ngo bitangiza chemicals cyangwa se ibinyabutabire birimo biraza gukenerwa mu kwita kuri wa musatsi wawe. Iyo urangiza urayakuraho, utari wayakuraho urashiramo ibara n'impumuro. Nibirangiza uyakureho ahore gakeya, namara guhora uyasuke mu icupa, noneho uze kuza kuyakoresha. Cyokoze ushaka kubikora nk'umushinga, biraza gukenera yuko ushiramo preservative na antioxidant kugira ngo bimare igihe kirekire, kuko utabishizemo by'ubwabyo bishobora kuba byamara gusa munsi y'amezi 6. Rero ushaka kubikora nk'umushinga, ni byiza ko wakoresha za product zituma ya mavuta yawe atangirika vuba. Murakoze. Reka twe kurangiza tutafashe nk'umwanzuro ku iri somo twize.
iri somo icya mbere kwari kwita ku musatsi. Rero hari nk'inama zagiye zitangwa, ni byiza ko tuzitaho niba tugiye gutangira kwita kuri wa musatsi. Ikindi ni uko tugomba kwibuka ya mavuta na bya bimera cyangwa ibyatsi twabonye ko bishobora gufasha umusatsi. Ibi ngibi bikaba bishobora kongerwa mu mavuta ugiye gukora, kandi uramutse utazi gukora amavuta cyangwa se amajeribeze, amapora wakisi, lanolin utaraza kubibona, ufata igikotoro gisanzwe akaba ari cyo uza kuvanga na bya byatsi ukagiteka muri water bath, cyangwa se ugakoresha amavuta asanzwe yonyine wasizemo bya byatsi bikaza kuza kugufasha. Rero kwita kuri izi nama bizafasha umusatsi wawe, biwurinde kuba wacika vuba, cyangwa se bikurinde ko wagira umusatsi mubi kandi uwukunda. Rero ntitwarangiza tutavuze yuko kwita ku musatsi bisaba ubwitange no gushirika ubute. Si ikintu niba umusatsi wawe wacikagurikaga cyane, si ikintu urakora uyu munsi ngo gihite kirangira. Byari bikwiye nko kuba wareba intambwe uri gutera, wenda nyuma y'amezi atatu, hagati y'amezi 3 na 6, ukareba ko hari ikiri guhinduka. Niba ufite umusatsi ukunanira, cyangwa se niba ufite umusatsi wangiritse cyane ukaba watangiye guhinduka uruhara, birakwiye kubyitaho. Kwita kuri izi nama rero ni ingenzi. Turabashimiye. Mufite igitekerezo, mushaka kudushyigikira, mwadushyigikira muri comment, muzamugize neza. Kandi hari n'ubundi bufasha wabona waduha kugira ngo turusheho kubaha ibintu bikozwe neza, turusheho kubakora ubushakashatsi bubafasha, nabwo ni karibu. Murakoze.